ubwami bw'Imana atari ukurya no kunywa, ahubwo ari ubwo gukiranuka n'amahoro no kwishimira mu mwuka wera. Amen. Amen. 18. Ukorera Kristo atyo abanezeza Imana kandi ashimwa n'abantu. Amen. Amen. Amateko ya Mose ubona kenshi ahanini yari ishingiye ku bintu bakwiye kurya ibi, ntibakwiye kurya ibi. Ni ukuvuga ngo mu ijambo rimwe kurya no kunywa ni mihango. Ni ukuvuga ngo ubwami bw'Imana ntabwo buhagaze ku mihango. Amen. Ahubwo ngo ubwami bw'Imana ni ugukiranuka, ni amahoro no kwishima mu mwuka wera. Umwuka wera. Nimba rero ubwami bw'Imana bushingiye kuri ibi kandi ibyo nabyo bikaba bitangwa n'umwuka wera, ni ngombwa ko tumenye umwuka wera, kuko niwe azana biriya. Umwuka wera ntabwo agendana n'abanyamihango. Murabyumva? Mwibuke Abagalatiya. Abagalatiya, Imana ngo yakoze ibitangaza muri bo, hanyuma igihe bavaga ku rufatiro rw'umwuka wera arirwo rufatiro rwo kwizera, ibyo Imana yakoraga muri bo byahise bihagarara. Byahise bihagarara. Noneho imikorere y'Imana muri bo irakama. Pawulo abandikira ababwira ngo mwebwe Abagalatiya wafafa, ninde wabarozi? Natwe uyu mwaka turiteze kubona Imana ikora imirimo yayo ikomeye. Nta yindi nzira izayikoreshamo, nuko tumenya urufatiro Imana ikoreramo muri iyi sezerano rishya. Amen. Reka twongere twibukanye ibyo maze kuvuga Abagalatiya ibice bitatu, ku murongo wa mbere tugere ku murongo wa gatanu. Yemwe Bagalatiya b'abapapa, ninde wabaroze? Mweretswe Yesu Kristo nk'ubambwe ku musaraba mu maso yanyu. Ibi byonyine ni byo nshaka ko mumbwira. Mbese imirimo itegetswe n'amategeko niyo yabahesheje umwuka? Aha. Imirimo itegetswe n'amategeko ngo niyo yabahesheje umwuka. Amen. Murayumva? Ni bibazo. Ngo se imirimo itegetswe n'amategeko niyo yabahesheje umwuka? Iyo mirimo ni iyihe? Ni ya yindi Pawulo yandikiye Abaroma. Ibyo kurya n'ibyo kunywa. Ngo mufate agafugake, nimujya mose amategeko ya Mose. Hanyuma mufate n'ibi n'ibi. Nuvuga ngo iriya mihango n'imigenzo Imana yabwiye Mose guha Abisirayeli ngo cyari igicucu cy'iby'umwuka byendaga kuzaseruka. Iyo rero iby'umwuka byaserutse, biriya byari igicucu bikwiye kuvaho. Imana ihabwe icyubahiro. Tushobora kutaba Abayuda mu mihango n'imigenzo, ariko tukaba abarokore b'imihango n'imigenzo. Iyo rero tubaye abarokore b'imihango n'imigenzo, natwe ibyabaye ku Bagalatiya bitubaho. Imikorere y'Imana ihita ikama muri twe. Imana ishimwe. Tukwiye kumenya urufatiro k'Imana ikoreraho muri kino gihe cy'iserano rishya. Amen. Uvuga ngo gusenga ni itegeko ry'Imana, kwiyiriza igihe runaka ni itegeko ry'Imana, gukora amakesha rimwe na rimwe ni itegeko ry'Imana. Ariko nubwo nabyo ari ibintu bijyanye n'ubwami bw'Imana, urufatiro rwabyo ntirukwiye kuba urundi, rukwiye kuba urufatiro rwo kwizera, kuko ni urufatiro umwuka wera akoreraho. Cyangwa se nuko mwumvise mukizera? Muri abapfapfa mutyo, mwatangiye iby'umwuka none mubiherukije iby'umubiri. Ya mibaro myinshi mwayibabarijwe ubusa? Niba yari iy'ubusa koko, mbese ibaha umwuka igakora ibitangaza muri mwe, ibikoreshwa n'uko mukora imirimo itegetswe n'amategeko? Ibikoreshwa n'uko mukora imirimo itegetswe n'amategeko, cyangwa n'uko mwumvise mukizera? Amen. Satani arabizi, arazi yuko mukunda Imana, nimba adashobora kubarwanya kuri ubwo buryo
ntazabura ubundi buryo abarwanyaho. Ashobora kubarwanya, noneho urufatiro rw'Imana rugasimburwa n'ibindi, noneho imikorere y'Imana ikabura muri twe. Bivuga ngo nta kindi gituma Imana ikora mu bantu. Imana ikora kubera urufatiro rwo kwizera. Turifuza kubona ubwami bw'Imana buseruka mu mbaraga, ariko nta kindi gishobora kubuserura. Ubwami bw'Imana bwaseruka gusa igihe itorero, abakristo, abera, abana b'Imana bakurira ku rufatiro rwo kwizera. Kwizera iki? Kwizera ijambo rya Kristo. Amen. Kwizera ijambo rya Kristo, hanyuma Umwuka Wera akazi ke ni ugukora kugira ngo ahamirize ririya jambo tuba twizeye. Ntushobora gusimbuza ukwizera ikindi kintu. Nigo rufatiro Imana yahisemo ko ikoreraho imirimo yayo. Impamvu ni nyinshi Imana yabisemo. Iyo hataba urufatiro rwo kwizera, hahitaba urufatiro rwa merite. Merite mu vitereje? La meritocratie. Meritocratie ni ukuvuga ngo ibi bintu nabihawe n'Imana kuko nakoze gutya. Icyo gihe ntabwo ari Imana ihabwa icyubahiro, ni wowe uhabwa icyubahiro. Niyo mpamvu bariya basiganwa mu majezo olympique, iyo yatsindiye igikombe niwe aba glorifie. Nawe le moi we le moi intérieur nawe ubwe arishira hejuru par rapport yabariya yasize, yabariya yatsinze. Nivuga ngo merite iza kuri we. Amen. Ariko Imana yaravuze aya magambo, na niyo mpamvu yashyize urufatiro rwo kwizera. Aya magambo ari Bakorinto ba mbere igice cya mbere umurongo wa 31. Kugira ngo bibe nk'uko byanditswe ngo uwirata yirata Uwiteka. Amen. Iyo rero duhagaze ku rufatiro rwo kwizera, hanyuma Imana igakora, merite yose cyangwa amashimwe yose agarukirayo. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Ikindi nacyo nuko ku rufatiro rwo kwizera nta munyamaboko n'umunyantege nke, nta munyabwenge, nta n'umuswa, nta mukire, nta mukene, kuko byose yabishyize ku rwego rwo kwizera. Icyo nicyo dukundira ubutumwa bwiza. Imana ihabwe icyubahiro. Buraringaniza. Pana rya ringaniza za kera. Niringaniza ry'Imana. Imana irazana byose ikabiringaniza neza. Wishizwe hejuru ikamumanura ku rufatiro rwo kwizera. Uri hasi mu gisuzuguro ikamuzamura ku rufatiro rwo kwizera. Iyo rero biri ku rufatiro rwo kwizera, nta mwana w'umuntu ashobora kwirata imbere y'Imana. Ariko wirata yirata Imana. Amen. Nuvuga ngo iby'Imana itubwira, ubwami bw'Imana si ukurya no kunywa, si imihango n'imigenzo, ariko ni ugukiranuka, ni amahoro, ni ibyishimo mu Mwuka Wera. Nuvuga ngo ni Umwuka Wera ubizana. Ni Umwuka Wera azana gukiranuka. Ni Umwuka Wera azana amahoro. Ni Umwuka Wera azana ibyishimo. Ni Umwuka Wera azana imbaraga z'Imana kugira ngo ziseruke mu bantu bizera. Haleluya. Abagalatiya Satani yarabadiganije. Mwumvise ko Pawulo avuze ngo batangiye mu by'umwuka basoreza he? Mu by'umubiri, mu mihango n'imigenzo. Uzarwana intambara yo kwizera, kubera ko kwizera niko konyine gutuma Imana izakomeza kubana nawe. Uzarwanya intambara yo kwizera, kubera ko kwizera niko kuzatuma igihe cyose favori y'Imana ikubaho. Uzarwanya intambara yo kwizera, kubera ko kwizera niko gutuma Imana isuka ibyo yasezeranye muri Kristo Yesu. Kwizera nako tumaze kumenya, no kumenya ko ijambo ry'Imana ari ukuri, nubwo utabyumva ni ukuri, ibyo utabonesha amaso ntiwibwire ngo nibihari. Ibyo utabonesha amaso
kwizera niko gutuma bishobora kuba demontre. Amen. Kwizera kuzana iby'Imana bitaboneka bikaboneka. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga le mystère de la foi. Ubwiru bwo kwizera. Ubwo kwizera tuvuga n'ubwiru. Kandi nimba warize Imana ntabwo ari wowe byihaye. Ni Imana yabiguhaye. Kuko umuntu wese Imana yamuhaye capacité ubwasha bwo ko yashobora kwizera. Ariko hari abantu batizera. Twebwe rero twizeye ntago tubirataho. Kubera ko Bibiliya ihindukira kuvuga ngo ibyo ntago byavuye kuri mwe, ariko ni impano y'Imana. Kuba wizera Imana muri Kristo ni impano y'Imana. Iyo mpano rero ikwiye rero gukura muri wowe, kugezaho ibyara imirimo y'ubwami, kugezaho abatazi Imana bayibona. Kubera ko Imana nishobora kwirengagiza hari kwizera. Biravuga ngo kwizera kwanyu kwaramamaye. Kubera iki? Kubera imirimo yako. Paulo andika Abaroma ngo ukwizera kwanyu kwaramamaye ku isi yose. Kubera yuko imirimo yanyu igaragaza yuko mwizeye. Nta kindi gishobora kugaragaza ko hari kwizera, ni imirimo y'ubwami. Ni imirimo y'ubwami bw'Imana. Hallelujah. Amen. Ni imirimo y'ubwami bw'Imana, ni imirimo Imana ikora muri twe. Kubera ko gukiranuka kutangira muri twe kugaserura imirimo. Ibyishimo biba muri twe hanyuma bigaseruka no hanze. Amen. Amahoro aba muri twe hanyuma agaseruka no hanze. Nuvuga ngo biriya bintu bitatu umukara abitereka muri twe, none bigatangira guseruka muri environment yacu. Gukiranuka kuko nago ugenda uvuga ngo jefite gukiranuka, jefite gukiranuka, ntabwo ari ibyo. Aho gukiranuka kubyara imirimo. Imirimo gukiranuka Imana ntabwo icyubahiro. Amen. Niba wabaza ngo ese Beteli muri zera Imana, ntabwo umuntu akwiye kubabaza ibyo. Kuko imirimo iyo yonyine kuvaho muri mu Rwanda, kuvaho Beteli iri mu Rwanda, imirimo yonyine ni imirimo yo gukiranuka. Amen. Haleluya. Kubera yuko ntabwo mushobora gukora ibyo mukora nta kwizera kuri muri mwe. Nuvuga ngo kwizera kw'Imana ku Imana nzima kuri muri mwe kandi kurakora imirimo. Nuvuga ngo iyi mirimo yose ikoreka nizakoreka, urufatiro ni ukwizera. Yesu yabwiye Abayuda ngo nimutizera ibyo mvuga, nibura mwizere kubera imirimo. Iyo umuntu afite kwizera, Bibiliya ivuga hano Abagalatiya batakaje ariko kwabahesheje imirimo y'umwuka. Iyo umuntu afite ko kwizera, imirimo ubwayo niyo ivuga. Iravuga ngo bari abantu barizera Imana nzima. Murabona iyo turi mu mihango n'imigenzo, ubwacu nitwe tuba nitwe twishira hejuru. Muribuka inkuru y'umufarisayo n'umukoresha w'ikoro, le pharisien républicain, bagiye gusenga bombi. Ni umugani wa Kristo ngo hanyuma uriya republicain uriya mukoresha w'ikora aragenda we ntiyegera n'aha kuri altari, we aguma hariya kure ngo ntiyareba no mu ijuru gutya, ngo ko umutima avuze ngo ntibimbereye. Ahubwo yagize gutya ngo yikubita hano mu gituza ngo Mana umbabarire, sinkuriye no kureba huri, ndi umunyabyaha. Farisayo yari warinjira nawe aramwumva. Farisayo bambaraga amakanzu maremare, bakambara n'amategeko y'Imana hano kubituza, berekana ko bo arabakiranutse. Urazi ko yasenze, yaragiye imbere y'Imana ngo Mana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mana y'abasokuru, ndagushima ko ntameze nka kariya kagabo. Hanyuma atangira kuvuga iki? Icya mbere atangira kurata iminsi yo kwihiriza kwe. Tigendiriza kabiri mu cyumweru tuvuge, jyewe ntago nigeze nkwima icya cumi. Atangira kuvuga imirimo ye. Uwo rero ngo yatashe adatsindishirijwe, yatashe n'ibyaha bye kuko ni impumyi. Ariko uriya mukoresha w'ikora uriya yamenye kondisiyo imbere y'Imana ngo yatashe atsindishirijwe. Imana ihabwe icyubahiro.
aho niho tubonera ukuntu Imana ikora ibintu, ukuntu Imana ireba ibintu. Nuvuga ngo iyo duhagaze muri merite zacu twambura Imana icyubahiro, ahubwo unashoboye no gukora ibyiza ugakiranuka, ukwiye gushima Imana ibikubashisha, kuko niyo ibigushoboza, kandi bituma utanacira urubanza buruta, kuko ubuzi yuko utemerwa kuri base y'iyo merite yawe, ahubwo wemerwa kuri base yuko Kristo yagukunze. Amen. Uyu mwaka rero turiteze kubona imirimo y'Umwuka Wera, kandi tumaze kumva urufatiro akoreraho. Umwuka Wera aratuzanira muri twe gukiranuka, tukanesha icyaha, tukanesha iyi si, tukanesha Satani n'abadayimoni be. Umwuka Wera azana muri twebwe amahoro, kuko iyo umuntu adafite amahoro aba abuze ikintu kinini cyane. Iyo umuntu adafite amahoro umutima we n'ibindi byose ntago bigenda, kuko amahoro umutima wawe niyo atuma ushobora kumva ijwi ry'Imana, ugashobora kumvira Imana mu buryo Imana ishaka. Amahoro niyo mpamvu Yesu ijambo rya nyuma yabwiye abigishwa be ngo amahoro yanjye ndayabasigiye, ndayabahaye, simbagabiye nk'uko isi itanga, kuko amahoro ya Kristo atandukanye na isi. Isi nta nayo igira. Amahoro ya Kristo na amahoro aza mu mutima. Haleluya. Kandi agaterekwamo n'Umwuka Wera. Rero nuko Yesu yarazi ngo nimugira amahoro muri rye n'ibindi byose bizagenda neza. Iyo winjiye ahantu hatari amahoro, ibintu byose byacumbagiye, ibintu byose biba byazambye. Uzinjire mu nzu itarimo amahoro, byose ubona bimeze nabi. Nubwo haba hakurubuye, nubwo haba hakorobye, ariko ubona ko hari ikintu kibuze. Amahoro rero ni impano y'Imana. Amen. Iyo uri mu ntambara nyinshi uzawure wirutse uvuga uti Mwuka Wera, Mwuka Wera uzuza amahoro muri ye, Mwuka Wera azazana amahoro muri wowe. Amen. Nivuga ngo amahoro ni impano y'Imana. Amen. Kandi ngo nta mahoro ku banyabyaha, ni ku Uwiteka avuga. Amahoro ni ku bakiranutsi, kandi abakiranutsi babiheshwa kwizera. Amen. Satani rero akomeza kwerekana yuko imirwano igihari ku bantu batazi ko yatsinzwe. Twebwe rero nubwo turwana nawe, ntabwo ari ukuvuga ngo turarwana nawe gusa, ni ukumwumvisha ko yatsinzwe nta bindi. Intambara yacu niyo kumwumvisha ko yatsinzwe. Yaratsinzwe kera. Nikuvuga ati wowe Satani ibite byawe, wewe waramaze gutsindwa hashize imyaka 2000, waratsinzwe ntajya uzi. Ahubwo wowe nje kukubwira ngo shira hasi intwaro zawe. Shira hasi intwaro zawe, kuko waramaze gutsindwa. Rero Satani ku bantu batazi ko yatsinzwe niho akomeza kuzamura intwaro ze. Twebwe rero itorero ry'Imana tukwiye kumwumvisha ko yatsinzwe. Tukamubwira ati rero nimba utabizi urakwibutsa ko watsinzwe, kandi iyo umuntu amaze gutsindwa nta kindi akora. Haleluya. Amen. You have to surrender in the name of Jesus. Tu dois capituler. Amen. Kubera yuko Yesu yaragutsinze mu buryo budasubirwaho. None bivuga iki? Byose birarangiye. Mvuga ngo yararangije. Akazi kacu ni ukumvisha Satani yuko intambara yarakora ni intambara y'amafuti, ni intambara y'ubugome gusa. Satani nibyo akora. Tuye kumubwira ati rero wowe Satani ukwiye kumenya yuko watsinzwe. Iyo mirwano urimo ntawe ikujyana. Amen. Turaje kukubwira ko watsinzwe, turakwibutsa. Intwaro zawe zishire hasi. Haleluya. Ureke ubwoko bw'Imana gunezerwa Imana yabwo, ureka abana b'Imana bishime. Haleluya. Uko waratsinzwe kera.